nka Gitafu Gitafu ntabwo uri kumubona ntabwo uri kubona ko nari kwikarakaza ku nkoranyambaga Gitafu nashobora gupfa Gitafu nashobora gupfa none se Gitafu abonye ko ibinyamakuru bitandukanye ba Irene ibindi binyamakuru batangiye kumukora ibindi byose biri kumukoresha ari gutereninga ku nkoranyambaga kandi buriya noneho teka tukurikije ibintu Gogo yavuze ngo umupanga Imana ibigufitiye ntago ujya uhinduka bivuze ngo nimba uzaba umusitari warahereye mu buzima bwawe uri umukene ukaba umusitari ukagera hejuru ugakira ukayitupa bivuze ngo nibura bya bintu Imana yagusezeranyije izabisohoka none Imana yavuze ngo ni nk'urugero sibyo uzapfa ari uko wakize yego urakize uhitupfa bimaze iki sibyo azwigomena ubukene bwawe ukigumira ko umuze kirebera abanyarwanda bakababwira inkuru zitarizo n'ubundi ariko njyewe nemeye ndavuga ati ubwo ngiye gukora runo rugendo rw'amasagera muri 5 njya mu gihugu cya Uganda 5 yonyine se kwitwa make ndakoresha 5 yenda ngeze ku mupaka yenda nanda 2 ari bonyinjije mu mujyi kuko namaze kugura ibyangombwa resepase nayiguze ejo niriwe nshakisha ibyangombwa kugira ngo ndebe ko nakwambuka kugira ngo kureba amakuru gusa ni magera video irahita isohoka nyinjira ku mupaka turajyana ugenda ukamera icyambere cyo kintu cyambere ukugera ku mupaka turi kuba show nugukora we no kugenda ukamera inzira zose ku mupaka kuri Dodani Petit Barriere nyine aho twinjira hose ugenda ukamera kugira ngo nituwagera uhite weditinga uhereza abanyarwanda ukubite hanze sibyo kandi noneho kidasamura kidasamu yes komano ufashe yambere ugenda ugiye era komano wambaye washkwitsemo n'agasoti shameze neza kabisa ariko ubu ngubu ikintu kindaje ishinga ni kimwe ubugiye mu gihugu cya Uganda kugera muri Uganda ese ugiye mu Uganda kugira ute ngiye muri Uganda kubera ko bavuze ko Gogo yapfuye ariko njye ntabwo ndi kubyizera neza Gogo yapfuye abantu bari kuvuga ko Gogo yapfuye kandi amakuru Yago yamaye mu gitondo arimo mvugana na Yago yambwiye yuko Gogo ari muzima ntumbwire kari Gogo wawo umusitari uririmbye inuma y'u Burundi of Jesus Gogo rero yapfuye ngo yapfuye ariko njye ntabwo ndabyemera neza niyo mpamvu mfashe yambere kugira ngo girute kugira ngo njye kureba koko nimba Gogo yaba yapfuye ndakeka ari scam ariko none se man reka nkubaze gatonye sibyo hari ibintu bimwe na bimwe twebwe tujye dukinisha sibyo cyangwa tujye tuvuga cyangwa tugasohora inkuru zitarizo ariko inkuru nyinshi cyangwa ibinyamakuru byanditseho ko Gogo yapfuye sibyo ariko njye Yagoponda tutuye mu gihugu cya Uganda akambwira ati Gogo ntago yapfuye ahubwo Gogo ari kwa muganga ararwaye ahubwo amakuru yo bameza arayo ngayo ndavuze ngo rero uko reka nkubwire urugamba rurakura n'umurashaka ko yavuze nkuko ari kuburaga ugasanga nyine bangije izina giwe ku buntu bangije izina rye ku busa nukuvuga ngo rero reka nkubwize ukuri sibyo ngiye kintu ubugu nafashe yambere urabona ko nakarabye namba gasake ejo nafashe imodoka yanjye ndabibona ko ugiye rwose waziyambitse Uganda isa ebyiri ndaba mageze kuva Kigali ugera muri Uganda biranaga ari kure ese ebyiri cyangwa 3 cyakoze cyishanye ndaba ngeze mu Mutara sibyo ese mama aho hano ngo haba baruzi bahatari we ntibaragusiga mu nzi buriya mwana burana akabi nago gapfa burareka nkubwire umunyamakuru hava akagera wabonye ko Scovia Mutesi yari mu ntambara amasasa akajya muca hejuru umunyamakuru nkubwije ukuri ko ntakajya apfa gupfa ngiye iki ni ikintu mbanje kukubwira none se umunyamakuru wakwisha mu ntambara niyo yabariye intambara yahitire cyangwa mu ntambara y'isi none se reka nkubwire none se nawe ushaka kwigira Scovia Mutesi kandi ntabwo nshaka kwigira Scovia Mutesi nta nubwo ibyo ngende buna bitindeho sibyo nta nubwo ngende bubigarukeyo cyane ikintu ndi bukore se ni ikihe nyine ngiye mfite gahunda yo kugera muri Uganda sibyo nkareba se uyu mukobwa yararwariye hehe byagenze bite kugira ngo arware ese koko yapfuye mama ninsanga yapfuye rero ndaza kutangaza neza inkuru kuri Kidasamura TV Rwanda Kidasamura TV Rwanda impamvu nataragira ikintu postinga cya Gogo kumva nuko buriya rero impamvu ndi kukubwira gutya cyangwa nkakoresha ibimenyetso runaka uri kunyumva impamvu mba nkoresha ibimenyetso runaka ngavuga ngo nimba umuntu yapfuye nigerere kuri tele menye neza nimba ukamenya ukavuga ngo ukamenya amakuru utangaza impamvu rero kuri Kidasamura TV Rwanda nta nkuru ya Gogo urabonaho nuko nge ntangaza ibintu bigize ute biri normal kandi ibintu biri seriously rero nkaba mfashe yambere kujya muri Uganda umuntu wa mbere turi buhure ni Yago nge Yagoponda ati muraza kubona ikiganiro turi buze kugirana mu kanya mu masaha kera saa 10 za nimugoroba kuri Yagoponda ati muraza gusangaho ikiganiro cyanjye nawe sibyo noneho rero ubwo ibyo ngibyo bikahita bidushyira ku nkuru yacu ku cyaturaje inshinga sibyo umukobwa mwiza ni mwiza ariko mugufi kaza kugira kandi kwiteshereza umukobwa mwiza mugufi umukobwa mwiza mugufi se gute
none se urabona ari muremure none se reka mbaze ariko hari ikintu kimwe yego ni mugufinya ariko mu bitekerezo arakuze vuga ngo nyene ni umukobwa mwirabura mugufi yari umustar ariko afite igikundiro nyene ari mugufi ariko afite igikundiro nanjye ntago navuze ati kuba ari mugufi ntago nk'abantu uvuka ari bagufinya ntago bafite igikundiro nyene nanjye ntago namwambuye igikundiro hanze ntago bafite igikundiro ntago ari abantu birirwa barya amafaranga ya YouTube birirwa bigaragura nanjye nakubwiye ngo ntago nigeze mwambura Oza ya YouTube. Oya ntago nigeze nkimya. Rero ikintu kituraje inshinga kugira ngo mpaguruke nge muri Uganda banze ngira ikintu mbabwira cyangwa banze ngira ikintu mbisabira. Ikintu cya mbere ko YouTube channel kidasamura TV Rwanda banze ukore subscribe kugira ngo making sure ko wafunguye inzogera kugira ngo uzajye ubona ibiganiro wafunguye inzogera cyangwa wakoze subscribe kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda. Amakuru kugize. Ariko rero turi ku bintu bitatu cyangwa kuri ku bintu bigera kuri bitatu urukumva bigize kino kiganiro turaza kamera yagize inyuma ikibazo gize inyuma kamera gatonya nta kibazo bivuze ngo rero kituraje inshinga wowe ntacyo niyo bitagusaba kuvuga ikibazo ariko bimwe mu bintu bishobora kuba ari bitatu dushobora kuba twakwigaho kugira ngo tumenye storasiyo imeze ite ese ubundi byestaye bite ese ubundi bikorwa bite ese ubundi bimeze bite none se Yago ahuriye he na runo rupfu rwa rega Yago inema y'u Burundi of Jesus reka ngo tumukure mwa bino bintu Yago mukuremo mushyira mu bintu nk'ibi ngibi Yago mukuremo ntago afite uruhari muri Yago reka mukure mwa bino bintu sibyo ariko n'ubirengera mu gihugu cya Uganda Yago turavugana navose tutabonanye ubwo se wabugiye ubwo se wabuvudiye y'iki kandi ari wakujyana ntago navana gufata ya mbere nge muri Uganda tutavuganye ntago bibaho jamais no wewe uzana amakuru ya nyayo ngenda azana amakuru yanjye suri buze kuyabona se ureke kuzana nka byahindi by'abanyarwanda benshi bamenyereye kuvuga amakuru atari bakumva gasohotse bakakomantingaho cyane sibyo banzira nasohoke bataza kugira ngo aya makuru ndi kuyavuga nihishe sibyo ibintu ndi buze gukora cyangwa ibintu ndi buze kuvuga biraba bifite ibimenyetso cyangwa biraba bifitanye isano urukumva n'ibintu bitatu kugira ngo tuze kumenya se no kubera iki abasitari bose iyo bazamutse bahita bapfa icyo ngicyo abasitari bose iyo bazamutse okay reka noneho duhere kuwa hafi wakunze wumvikanwe cyane ariko akumvikana gakeya sibyo bamwita Dorimbogo si yazamutse akajya kuri tape ya nyuma akahita apfa bahise bamuroga akahita nangu rero iki sinzi ikintu niko kiremwe umuntu giteye iyo kibonye mugenzi wawe uzamutse iyo kikubonye uzamutse aravuga ati umujama atangiye gukira reba nka Gitafu Gitafu ntabwo uri kumubona ntabwo uri kubona ko nari kwikarakaza ku nkoranyambaga Gitafu nashobora gupfa Gitafu nashobora gupfa none se Gitafu abonye ko ibinyamakuru bitandukanye ba Irene ibindi binyamakuru batangiye kumukora ibindi byose biri kumukoresha ari gutraninga ku nkoranyambaga kandi buriya noneho teka dukurikije ibintu Gogo yavuze ngo umupanga Imana ibigufitiye ntago ujya uhinduka bivuze ngo nimba uzaba umusitari warahereye mu buzima bwawe uri umukene ukaba umusitari ukagera hejuru ugakira ukayitupa bivuze ngo nibura bya bintu Imana yagusezeranyije izabisohora none Imana yavuze ngo ni nk'urugero sibyo uzapfa ari uko wakize yego urakize uhitupfa bimaze iki byazwe y'ugumena ubukene bwawe ukigumira gukomeza kirebera abanyarwanda reka nkubwire gukomeza ukikarabwa kumuranyambaga ariko none ari abantu batatu bamaze mwino sendika mu bijyanye na filime nyarwanda ariko yenda ibyo ngibyo reka mbanze ngende kwa kano kantu kugira ngo hasubike kano kantu ka Gogo no waririmbye nyuma y'u Burundi of Jesus ni umukobwa wari warihariye Imana ni umukobwa wasengaga Imana cyane ni umukobwa abantu bakundaga cyane yari ufite igikundiro umukobwa wari ufite igikundiro ni umukobwa utari muremure uri mugufi uringaniye ariko amakuru twari dufite ngo hajyaga kuri stage bagasa nk'uhebeba ngo ngagahene mwe nyine akavuga ngo ijwi litava mu kanwa ngo bavuga weke nimba y'u Burundi ngo of Jesus nyine ijwi litava bamuroza ijwi bamuroza yuko no mukenya ngo yararwaye none se yaragwaye ibyo bintu se wari sanzwe ubizi none se ibintu ko bitageze kwitangaza makuru ngo kandi bikarangira apfuye tutazi ngo yishwe n'iki indwara yamwishe inka ariyo mpamvu mfashi ya mbere ati ngiye nka Kidasamura TV Rwanda reka mfati ya mbere ngiye kureba ibyari kubera iki mvuze ngo reka mfati ya mbere nyene ibyo mvuze ngo ngiye reka mfati ya mbere buriya hari uko n'abanyarwanda bagenda bakababeshya bakabahinjarika sibyo bakababwira inkuru zitarizo n'ubundi ariko ngewe
nemeye ndavuga ati ubwo ngiye gukora runo rugendo rw'amasaha agera muri 5 njya mu gihugu cya Uganda. 5 yonyine se kwitwa make ndakoresha 5 yenda ngeze ku mupaka yenda nanda 2 ari bonyinjije mu mujyi kuko namaze kugura ibyangombwa resepase nayiguze ejo niriwe nshakisha ibyangombwa kugira ngo ndebe ko nakwambuka kugira ngo kureba amakuru gusa ni magera video irahita isohoka yinjira ku mupaka turajyana ugenda ukamera icyambere cyo kintu cyambere ukugera ku mupaka turi kuba show nugukora we no kugenda ukamera inzira zose ku mupaka kuri Dodani Petit Barriere nyine aho twinjira hose ugenda ukamera kugira ngo nituwagera uhite weditinga uhereza abanyarwanda ukubite hanze sibyo kandi no kidasamura TV Rwanda rero iri no gushaka abakozi ariko da gushaka abakozi ariko amafaranga kamaze kuboneka yego ni gakenya ariko kidasamura TV Rwanda ikeneye abakozi mani yego kubera ko abari kuri tele ntago bahagije nimba nta muntu dufite muri Uganda ngahita dukubita amakuru ariko kubasha kubaha amakuru ariko kubasha gukurura amakuru yo muri Uganda gatubwire ngeze si ikibazo abandi banyamakuru mu mpande zitandukanye ndumva ari ikibazo gikomeye cyane turabakeneye rero reka none mite mbararikira itangazo ryihutirwa rireba abanyarwanda itangazo ni irya Nesa ndagira ngo nongere kubibutsa ababyeyi abarezi ndetse n'abandi bose bafite abanyeshuri bataragera ku mashuri ndagira ngo mbanze nabo mbahereze itangazo ribareba kugira ngo ababyeyi batazacikanwa cyangwa abana batazacikanwa kujya ku mashuri ugasanga bibaye ibindi bintu cyangwa ugasanga bibaye isereri sibyo abantu bose batuye mu mujyi wa Kigali bakunze cyangwa b'abanyeshuri bajya kwiga mu bigo bitandukanye mu ntara amajyepfo reka mbanze mbashyire kano gatangazo hanze ka Nesa kugira ngo nabo bakumve kugira ngo bihute kujya ku mashuri bihutire koko ntabwo ni umwanya wo gukora kuko urabona uyu mwaka abanyeshuri benshi baratsinzwe batsinzwe bo ntabwo turi bagaruke usibye ariko reka mbanze abanyeshuri batangiye kujya kugenda se bagiye no munsi ra harabagiye umunsi harabagiye umunsi ariko reka mbanze n'abazagenda ejo n'abazagenda ku cyumweru mfite itangazo rya Nesa Burada ngaho basomeye ku itariki 5 z'ukwezi kwa 9 umwaka 2025 Ruhango Gisagara Musanze Ngoma na Kirehe bose baratangira kugenda no munsi ku itariki 5 nibwo batangira kujya ku ishuri ejo ni ku itariki 7 rero nanone z'ukwezi kwa 9 abanyeshuri nabo Ngoma Kirehe Nyanza Nyamagabe Nyabihu Rubavu Rurindo Gakenke Rwamagana Kayonza uzajya ku ishuri ejo bitegura ejo bajye ku ishuri ejo ku gatandatu banyarukire ku ishuri ku itariki 7 Huye Kamonyi Ngororero Rutsiro Gicumbi Nyagatare Gatsibo bazagenda ku itariki 7 yego kadukomeze ku itariki 8 rero nabwo abanyeshuri bazagenda ku mwanya wa nyuma cyangwa abanyeshuri bazagenda ari nabwo n'ibizamini ari nabwo amasomo azatangira abanyeshuri bagatangira kwiga azatangira ku wa mbere ku itariki 8 bivuze ngo Muhanga Nyaruguru Rusizi Nyamasheke Bugesera Nyarugenge Gasabo Gicukiro ndetse na Burera n'abanyeshuri bazagenda nyuma ku mashuri yose bivuze ngo rero ako nagatangazo kandi simba manyurijemo nk'abanyarwanda kugira ngo mukumve neza ntabwo naribuze kubona umwanya wo gukora koko ngiye gufata urugendo ntabwo naribuze kubona umwanya wo gukora iri tangazo ryanditse ngo ndibashyire hanze ariko irongera kwibutsa abanyarwanda mwese abanyeshuri biga mu ntara munyarukire kuri Pere Stadium mutege amamodoka ari bubajyane ku bigo mwigaho cyane abantu biga bacumbikiwe abantu bahawe buruse za leta bagomba kugera ku bigo mbere rero Regis hari ibintu njya mvuga ngo yego buriya iyo ugeze ku ishuri ubwa mbere ukabanza ukiga ikigo ukabanza ukiga ikibuga buriya nakabuza ko uratsinda rega ibintu byose biva mu kwitwa iyo witwaye neza uratsinda iyo witwaye neza uri umuhanga ukagendera ku byo mwarimu wawe aguha ukabigendera ku muntu. Niyo mpamvu twongera kwibutsa ababyeyi ko abana banyu mwabategura bakeka ikintu cya mbere cyitonderwa Regis rero kiri hano. Nese yashyize hanze. Nese iravuga ngo abana kugira ngo bave mu rugo bahereza ibikoresho by'isuku, ubwo ndavuga abana b'abakobwa amakote ndetse nagagomba kubura, ndetse ubahereze amafaranga ya tike azabajyana n'azabagarura. Oya ikibazo ubahaye amafaranga azabajyana yabaye ariko bayarye ariko bayabahaye ntacyo biba bitwaye buri ariko n'ubundi bazaguhamagara n'ubundi bayakwaye n'ubundi nta kibazo. Ariko Nese kavuga ngo umwana muhereze tike imujyana nimugarura. Minisitiri w'uburezi mu Rwanda yerutse gutangaza yuko sibyo reka kumvangira reka nkubwire reka hari ikintu ngiye kubwira abanyarwanda batari basanzwe bazi b'abanyeshuri. Mwebwe mwa abanyeshuri mwe ntago muri gushaka gukoresha ubwenge bwanyu karemano, muri gushaka gukoresha
science intelligence urabona buno bwenge nyine bw'ubukorano izino AI bari kwihutira gukoresha ChatGPT kuko ChatGPT ni science intelligence n'ubwenge bw'ubukorano bari gufata i ChatGPT babaha homework ku ishuri bakagenda bakabaza ChatGPT ikabaha formule y'amasomo yose none baje mu kizamini bagatsindwa n'abantu turi kubona bari kwiyahura hano wazanga hari abana bari kusoza ngo babuza amanota ngo bakiyahura ntabwo nibuze kubagaruka kubera ko turi gukubita tubangura nzabagaruka mu kiganiro gitaha niyo mpamvu abanyeshuri barimo bariyahura uko bari gukoresha ubwenge karemano ChatGPT uko arafata nanone nino boro ya AI buriya AI ChatGPT niyo AI ChatGPT niyo AI ayigo AI nayo buriya man bigeze gutangaza yuko uzajya ufata ifoto yawe tuvuge nimba ni nk'urugero umusaza wanjye yarapfuye mfite ifoto ye bakakubwira imyirondoro none bakanamuvugisha binyuze muri AI ayo si amadayimoni oya we si amadayimoni ntago ari amadayimoni ni ikoranabuhanga ariko rije gusenya imyumvire y'abantu n'ubwenge bari bafite bukagenda bakabagira nk'amarobo bakajya birukira ku nkoranyambaga nimba uri ku ishuri telefone yishyire hasi ChatGPT nimba ushaka kumenya ubwenge bwawe bwiza irakumarira iki wenda yikuremo pe uko iri kukwangiza mu bwonko uko buri kibazo cyose uzakwiga uzakumva akantu kose kari ChatGPT kukwiye kuyibaza ariko rero icyo bijyanye reka tubigarukiriza hano kugira ngo turi kuri tape bivuze ngo twabigije abanyeshuri bazagira ku ishuri ariko bisobanuye ko Metero Inzovu bigize gukorana ikiganiro na Gogo ntago ari Metero Inzovu amitwa Nzovu impamvu ndi kuvuga Metero Inzovu nuko yakinyira filime ya Metero Inzovu Inzovu yigize gukorana ikiganiro n'inuma y'u Burundi of Jesus inuma y'u Burundi rise ngo yanangutse mwana nagahinda reka gushinyagurira umurambo yego nagagushinyagurira nagahinda pe ndirese none se warize bazapfa papa pe imundi muntu pe ndire twarihanaguye my friend reka nkubwire nubundi twese igihe tuba kuri iyi si nubundi amaherezo nubundi turapfa umusaza rero sibyo bigize ukorana ikiganiro kanzovu kavuga ati wazanyibomoreje nabyo bitemwa nge narakibonye ikiganiro na Nzovu ngase ubundi ngo wazanyibomoreje oya kira kiko gikunda gusa je kubomora arega Nzovu iriya ni titiri ya Nzovu yo kubomora ariko nibyo arisha ariko biriya bintu uretse nyene Nzovu aha reka tugaruke kuri Yago noneho sasa Yago Pondati niwe muntu wa mbere wasohoye ikiganiro bavuga yuko Gogo yitabye Imana yego niwe bwa mbere wasohoye ikiganiro ariko iki kiganiro rwose cyageze hanze bavuga yuko Gogo yavuye kuri stage ameze nabi ubundi bukeye bwaho ariko wa gatatu mu masaha ya saa 12 z'umugoroba Gogo ngahita ashira mu mwuka nibwo bari kuri kamera bari kurira reka abandi mbona bari kwicinya icyara ndavuga bari abantu baba mu managinga uri amafaranga baba yasigaranye gaburiye rebe uzuza amavideo ngo bafite bashivuze ngo bafite amavideo agiye kuri 30 nangaye niyo yakira kuri channel ya Gogo urumva amafaranga bazinjiza nyene bazinjiza menshi uko umupfu bamuriraho my friend kandi buri umupfu baramukunda ubu bantu bose bamukunze urebe Gogo kataza kugira aba followers benshi nkabo yari afite kandi yapfuye ubu ngubu n'abamwangaga baramukunda n'abamwangaga nabo baraza kumureba ariko rega nubundi twese amaherezo nubundi nugupfa amaherezo y'inzira wakora neza ugapfa wakora nabi ujya kwa muganga bakaguha iminini imiti ukabaho ariko ejo nejo bundi ugapfa wajya man twese muri iyi si rero byose nugupfa muri iyi si rero reka mbabwiza ukuri mujye mwitwara neza reka ngiye nikomereze ngiye muri Uganda ngiye muri Uganda ubwo turaza kuvugana ningira muri Uganda ngiye n'akamodoka karakomeye witonde akamodoka kabuka imipaka ndabona akamodoka kabone washatse ubundi wazakagurishije ntago imodoka nayigurisha impamvu gakunda ngo katanywa nyinshi sase nyinshi urabise impamvu se akamodoka nako kamwe sase nyinshi ndagakunda uzarebe nka Ndahiro Papa akamodoka afite Ndahiro Papa ukora kuri BTN TV Rwanda niwe wangira inama yo kugura kano kamodoka afite akamodoka